Ibi binyabiziga byahagaritswe kubera yuko bigenda mu muhanda bidafite ubuziranenge bwo kugenda mu muhanda kandi nkuko mubibona aya makamyo yo yikorera n'imizigo cyangwa se n'ibikoresho bitandukanye byo kubaka cyangwa se n'ibindi bakoramo akaba rero ari ikibazo binyuranyije n'amategeko icyo ni kimwe icya kabiri bishingiye yuko tumaze iminsi tubona nyine hari abantu batibwiriza kuba bajyana ibinyabiziga byabo muri controle technique kugira ngo barebe yuko ibinyabiziga byabo bifite ubwo buziranenge kandi ibyo bikaza nyuma y'igihe kinini hashizweho ibikorwa remezo mu ntara hirya no hino byunganiraga controle technique yo mu mujyi wa Kigali cyane cyane ko abaturage bari bavuze ko mu by'ukuri controle technique yo mu mujyi wa Kigali abazaga bose kwisaba serivisi baturutse mu ntara byabagoraga hajyaho ibikorwa remezo mu ntara y'Iburasirazuba mu ntara y'Amajyepfo mu ntara y'Amajyaruguru aho nanone ifasha intara y'Iburengerazuba ariko ikigaragara nuko mu by'ukuri nubu abantu batari babyitabira nubwo bimaze igihe bigiyeho ikigaragara ni iki rero nabaha imibare tumaze kubona muri iyi minsi nishize gusa yonyine ibinyabiziga 969 mu mujyi wa Kigali akaba ariho byiganje akurikira intara y'Iburasirazuba intara y'Amajyepfo y'Iburengerazuba ndetse n'Amajyaruguru ubure mu gihe ibikorwa remezo babibegereje bakwiye kwibwiriza ibinyabiziga byabo bakabijyana kubishakira ubuziranenge ntabwo rero polisi izategereza yuko ikinyabiziga kizafite ubuziranenge kizakora impanuka kigahita n'abantu kikangiza ibintu ni mu rwego rwo ibinyabiziga byafashwe ubu ngubu none ahangaha tugiye kubiherekeza tubijyane kuri controle technique kandi ibikorwa bya polisi cyangwa se operasiyo zirimo gukorwa mu ntara hose kose byumvikane rero yuko ubutumwa duha abafite ibinyabiziga yuko bakwiye kubuka inshingano zabo kubera yuko nibo bagomba kumva yuko bibafitiye akamaro ariko nibatabikora polisi izabibutsa abatazabyuka ngo babikoreho ibinyabiziga byabo izabihagarika kandi bizahanwa nta mpamvu ifatika bavuga uretse yuko buri gihe nyine buri muntu afite impamvu kuko iyo urebye ikinyabiziga giheka controle technique 2019 ikindi 2020 ibindi bimaze amezi 3-6-6 ibindi bigenda babirega muri controle technique byajya muri garage akavuga ati reka mbanze nkore nanone nikore imizigo bakureze byagaragaye yuko ugomba kujya muri controle technique urumva rero kwizo mpamvu zose twe tutazemera ahubwo ndihumve yuko ari amategeko ndihumve ko bibafitiye akamaro biye gutegereza kwibutswa na polisi cyangwa se yuko izana bafatira mu muhanda ikabahana ubutumwa turagenda nuko bakwiye gusuzuma ko controle technique y'ibinyabiziga byabo yarangiye bakagana ikigo nyine ubundi gishinzwe kwitanga ubwo ni ubwa mbere ubwa kabiri nuko bagomba turabibutsa ubwa mbere bari yibutsa ubwa kabiri turabibukije ariko imbaraga zo turazifite ni ukugena gahunda gusa yo gufata bino binyabiziga kubera ko hari amakosa menshi akorerwa mu muhanda birumvikana ko polisi ibe igenda igenzura ariko noneho kubw'umwihariko iki gikorwa ni kijyanye no kureba ibinyabiziga bigenda mu muhanda bidafite ubuziranenge.